Mwiza wanjye we, nukuri urabahiga. Mwiza wanjye we, nukuri urabahiga. Uwakuvuga ibigwi, nukuri ntiyarekera. Uwakuvuga ibigwi, nukuri ntiyarekera. Ubwiza bwawe shenge urasa n'irirenga. Mwiza we, mwiza wanjye we, nukuri urabahiga. Mwiriwe. Neza. Yego. Amakuru? Amakuru ni meza, ariko ntabwo ari cyane. Haraburikiye? Mfite ikibazo nashaka kugira ngo mungireho inama. Ikihe kibazo? Ahantu ntuye hatuye umusaza witwa Kamirindi, twadikanije ubutaka. Rero imbibi ze zinjiye mu butaka bwanjye. Ngiye gushaka icyangombwa, bambwira yuko ngomba kubwira Kamirindi akazana icyangombwa cye, noneho bagakosora imbibi. Ubwo rero Kamirindi arabyanga, ngo ubutaka ngo ni leta yabumwihereye, ngo nta kindi, ngo ubwo butaka bwe mbushakaho. Rero nagira ngo mungire inama y'icyo nakora. Inama ngiye naguha rero, ndumva ikibazo cyawe cyahera mu nzego z'ibanze, akaba ariho, kuko baba bazi ubutaka bwanyu aho buri, bakakuzuriza fomu igaragaza ikibazo cyawe, noneho ukazayizana hano tukashyikiriza inzego zibishinzwe. Murakoze cyane rwose. Kamirindi yaranzengereje. Ubu ngubu nanjye nakabaye mfite uruhare ku butaka bwanjye, ariko nta ruhare mfite kuko ubutaka butanyanditseho. Birumvikana. Hano guca muri izo nzego bagufasha. Iyo ntebe urayijyana hehe? Nyizanye nyine ahangaha ngo nyitere ahangaha. Urashaka kugira ute ko nakugira inama y'aho ujya? Nashaka kukwegera. Ngo bigende bite? Avoka, ni ukuri rwose uri mwiza iyo uba uri nka avoka yayindi barya. Oya. Rwose nkubwije ukuri, umuntu yakurya. Winkoraho, uransiga. Avoka, ni ukuri uri mwiza iyo uba uri nka avoka. Ubwiza bwanjye ntabwo ari Iyo uba uri nka avoka yayindi barya ku biryo, rwose umuntu yanakurya. Ndeka. Eh? Ndeka. Avoka. Please, please, ndeka. Nanjye nakurya. Serivisi ntiwaruje kumbaza. Ariko Serivisi washakaga. ariko uri mwiza, avoka. Oya. Ni ukuri uri Ariko mwiza. ikigaragara nawe uri umubeshyi. Urabeshya ahubwo. Avoka, Ni ubwawe. rwose uri mwiza. Oya, ndeka, ndeka, ndeka. Uri mwiza. Buri si iyi serivisi ntiwaje kwaka. Uri mwiza, avoka. Alexis, oya, ntabare. Uri mwiza. Ngwino undebere, ni ukuri. Reba ibyo umuntu ari gukorera. Bino bintu ari kunkorera. Iki cyo kivuye hera? Urugo ruvuye ay'ubusa, ariko nzagaruka pe, ay'ubusa ubwo ay'ubusa nzagaruka. Uyu mwavoka sinamuviriye, nzagaruka pe. Sa mwana kuma salamu. Meze ute se? Kagwi, uraho? Muraho neza. Komera cyane. Sija ko mbona watse moto utabwiyambitse. Wa mugabo wicecekere. Hano hantu hakoramo umugore mwiza. Mangaha se? Ariko mbaye mukoraho nk'umukoraho gatoya, harimo igihungu kirimo cyari kinyishe. Uje kumutera? Nari nje kumugezaho ikibazo. Hakasha nawe mbashagashira bake, nawe uratereta. Ariko Ubu nuvuga ngo uyu niwe wari ukuzanye hano? Nyine nari nje kumugezaho ikibazo. Wa mugabo we. Ariko nyine nawe urabyumva, ahubwo se Nkubitari ifite basi ujya numbwira si yo story mwana. Ariko rero harya ngo abamo hano. Abamaha, jyaho tugende. Rugabo, rugabo, ubu uracyari hano? Ibintu nk'ibi ntabwo byumva. Urahiga. Mwiza wanjye we, nukuri urabahiga bose.